ariko se iyo umuyobozi agiye gukora komande y'ibiryo akabyishira amafaranga bidashya azi ko turi muri lockdown, mu by'ukuri nubwo ibi bishyimbo biba bitazaribwa n'abana be, uyu muntu agira ngo mwite umuyobozi nshingiye kuki? Nge Mutabazi ko ari igihe mugabo kavuga ngo Mutabazi ngo ni kigarasha, ngo Mutabazi abarwanyi, ngo Mutabazi bashaka kwangisha abaturage ubuyobozi. Nge Mutabazi twamaze kubona yuko leta kugaburira abantu ni ibindi bibazo, ni ibyo kubagaburira bihari, ababidistribuwa twabonye ari ibindi bibazo. Inda niri hanze ahangaha rwose abantu bafite inda n'akadomo. Ndagira ngo mbaye message mezite. Message iravuga ngo kubera imibare iri kuzamuka, inama iramutse iteranye mu gihe dutegereje ko bavuga ngo n'abajya mu ntara mwongere mwemererwe, kanjye Mutabazi noneho wahise mfata inzu mu Kagarama, nkaba ndi kuvuga ni mu byumweru bibiri wenda ndabanyita nyisubije nyirayo nongere ntayibyumba. Ese mutekereza ikintu, mwibaza ikintu gutyo ko imibare iri kuzamuka kuruta aho yari iri bajya kwizora intara cyangwa se kurokinga intara. Noneho ko imibare yazamutse, inama iteranye ikemeza ko noneho Kigali yose, kuko ntago ari u Rwanda rwose, oya, ijisho ryanjye ndebesha n'ubusesenguzi, Kigali yo kabisa inama niterana, uretse isengesho ryakora cyangwa se n'ubundi buntu twagirirwa n'Imana akagirira imyanzuro itekerezwaho, ariko bashobora kuvuga bati Kigali abantu bifungirane mu nzu nkuko ni Burayi babasubije mu mazu. Iyo rero umuntu avuze nkuko nk'i Burayi, abantu bitabaza se ngo mu Rwanda ni nk'i Burayi, ariko ku ruhande rumwe nimba hari yabarasubiyemo bigakunda, natwe hari igihe twakumva ari igitekerezo twatekerezamo tukareba nimba bikora. Iyi covid ikintu nagitangariye, urumva teo abayobozi ibyo babona byose abandi bakora hirya no hino, kubera ko wenda atari twe twifatira ibipimo ngo dukore n'ubushakashatsi, niko nabibabwiye, baravuga ati nabiriya bari abakoze wabigerageza tukareba yuko byagabanya iyi mibare. None se reka mbabaze namwe mu Banyarwanda, karuko n'ubuyobozi bwacu bujya burengana, wowe ubonye ingamba wafashe zitagabanyije imibare wakora iki? Reka nshyiremo agapoze gato ubitekereze, none nawe nk'igisubizo. Ubonye wafashe ingamba bari kwijana, none ingamba bakabageze kuri 200 nabangaye, kuko niho tugeze. None se ntibaravuze ko amashuri atangira 18? Hari n'umuntu wansekeje, ariko no kuri Abanyarwanda batazi u Rwanda baranshimisha. Harabambwe ngo urumva ngo abantu bagiye ngo kuri za YouTube na Twitter ngo bandikira ngo umuyobozi mukuru ngo iyo pression ngo niyo yatumye ngo bafungura amashuri. Ariko Abanyarwanda muzi ubuyobozi butuyoboreye cyangwa mu buzigice pressure. None se nimba iyo pressure yaratumye bayafungura, ko bayafunze nta nuragerayo? Mu magambo make, ntabwo ubuyobozi bwakomeza kwishinga pressure y'abaturage buriya ku bintu byose. Niya Mutabazi ntabwo bayishinga. Ariko noneho nge mbaca kureba ngo imyanzuro yafatwa ni iki cyakorwa muri iyo myanzuro kugira ngo irusheho kunogera abaturage. Reka mvuge iki ngiki, uretse ko wenda cyo kitari bugenderweho, ariko reka mbe nakivuze. Noneho nindagiza mbabwira icyo mwakora noneho iyo myanzuro imaze kuba yafashwe mu buryo runaka. Kuko uyu munsi abana banjye ko ba mu ntara bagiye ku ishuri, abanyu muri Kigali naho bagiye, kubera ko mu ntara covid ntago ikajije umurego. Noneho nkaho nturuka za Gicumbi ushobora gusanga nta n'umuntu wabonetse, ukwezi kukarangira nta n'umuntu w'umuti. Urumva aho ntago bazakora nk'ibyo ingamba zo muri Kigali. Harepfa bangaye muri Kigali, harandura bangaye muri Kigali, nawe ujye ubireba, ujye mu bitaro by'Ikanyinya, ujye hehe no kuyandi masite. Kigali uretse gufunga amashuri, bagiye wenda bashaka kuvuga bati mugume mu nzu ibyumweru bibiri turebe ko wenda ibyo nabyo ubwabyo byakora. Tubirebe noneho ni ubuhe buryo icyo cyemezo cyafatwa n'ikibangamira Abanyarwanda n'ubuyobozi buriho, ntibidusigire kuba abaturage babona twabafata imyanzuro itabanogeye. Urabona yuko icyambere iyo myanzuro igiye gufatwa, iyo wenda intara zaje zifunguye, umuntu wese uri kubona iyi mibare ukuntu imeze yari guhita acika akajya mu ntara, imyanzuro igafatwa ari iwabo. Twibukiranye yuko ibintu byo guhagarika intara, iyi myanzuro itandukanye n'imyanzuro yo gukora lockdown, total lockdown. Abayobozi mu nyumve neza kubera iki bitandukanye. Iyo bavuze ngo lockdown y'intara, byibuze umuntu ahari ajya guhiga, ajya gukora. Uri muri Kigali, uri mu ntara akajya gukora akazi ke mu ntara. Ariko iyo tuvuze total lockdown y'utu turere twose tugize Kigali, biravuze ngo nta muntu uri busohoke mu nzu. Hari abantu rero benshi muri Kigali barya uko basohotse mu nzu.
abo bantu nibo ubushize twabonye, ni ibintu twabonye ubushize, abyo ngunda kuvanga abayobozi bagomba kureba bakigira ku byabaye ubushize kugira ngo batongera kugwa mu makosa baba barakoze mu myanzuro ya mbere. Bakavuga bati twabonye abantu bagenda n'amaguru, twara abantu bagenda n'amaguru akagera Cyangugu. Hari umuntu wagenda n'amaguru ava Kigarazi Byumba n'imbaraga igiye kingana cy'inumbazi, yahageze ibirenge byabyimbye. Ntago ubuyobozi hari umuntu twaganira namubwira ngo abayobozi se ngo baba bariye ngo bahembwe bimeze neza. Avuga ni iyo umuyobozi ahembwa miliyoni 2 ntatekereze ko ayobora abaturage baburara. Uyu muyobozi nawe akwiye kuvanwa izina ry'ubuyobozi agahabwa irindi. Umuyobozi ntago yitekereza ngo yitekerereze, anatekereze mu buzima bamo, atekerereza mu buzima rusange rw'abayobora babamo. Ariko tuzahura n'ikibazo nidushaka umuyobozi utarigeze aba no muri bwa buzima mu gihe cyatambutse. Uzareba Imana igiye guha umuntu umurimo w'Imana kenshi mucisha mu nzara n'ibindi bibazo, iyo azabwiriza ahantu hari abantu bafite ibyo bibazo, kugira ngo azajye abwiriza abantu bari guca mu bibazo yaciyemo imyaka 20 ishize. Bityo azaba azi kumva agahinda kabo, azaba azi kumva uburyo abo bantu babaho, azaba abizi, azaba abasha kubisobanukirwa. Muri kunyumva? Iki ngiki ngiye kukivuga. Ibi bintu byari gukorwa gute? Reba nk'urugero turi kwa mbere bafashe umwanzuro bakavuga bati guhera ku wa 4 Kigali zinjira muri total lockdown, bakabitangaza bakavuga ngo guhera mu gitondo ku wa 2 kugera ku wa 3 iminsi 2 umuntu wese wari uri muri Kigali akaba arya ruka sohotse ariko akababona agiye mu cyaro cyangwa se mu kwisoko ku ivuko, wenda akabana n'ababyeyi cyangwa bagira gute niba ari umusiribateri akumva ubuzima bwagenda neza kubera ko wenda nta na lockdown iriyo, naze azani mu 10 bamupime covid nkuko n'abana bajya kwiga mu ntara. Ndumva ababasha kubona pass kugira ngo abana bajye kwiga babasaba ko baka pass basobanura ikibazo cyabo mu process ikorwa, ariko bakanabwira ngo bazane mu 10 bipimishe covid. Ariko hari ikintu cyantangaje, hari umubyeyi wambwiye ati nari namaze kwishyura minerval, anyeretse borodero nsanga ari 100. Arambwira ati nari namaze kwaka pass, nari namaze gupimisha abana covid, ati none baravuze bati bahise babihurizamo. Nakira cyemezo nacyo bagomba kureba uburyo ishyirwa mu bikorwa ryacyo ryamera. Wenda kangi hereho nsoreze kuri ikintu kinandi kuvuga video yacu tuse nabayi closing ateo, kubera ko nangire kancunguza uburyo umwete ngiye guhahira abantu bo muri la famille bambwiye bati turashaka yuko ibyemezo biramutse bibyaye ibiduheza mu nzu mwaba mwamaze kuduha commande twatumye. Hari abari mu mahanga bohereje kugira ngo duhahire abantu runaka b'imiryango yabo, nkangurira n'abantu gukomeza kubikora kuko birizewe. Noneho rero bagombaga nko guhera kwa 2 w'iki cyumweru, w'icyumweru cyashize, nimba umwanzuro wenda uzasohoka ku cyumweru, hakaboneka umuyobozi uri kuvuga ku bijyanye n'ingamba za covid, akavuga ati twavuze ko amashuri azatangira ku tariki 18, ariko dukurikije ukuntu imibare kuzamuka ntimanuke, iramutse ikomeje kuzamuka, ubwo urumva ntago abapresheje, iramutse ikomeje kuzamuka dushobora gutekereza ko habaho total lockdown, dushobora no gutekereza yuko amashuri yabaretse gutangira hano mu mujyi kugira ngo turebe yuko twakirinda izo ngaruka. None rero nk'ubuyobozi twatekereje kugira ngo ibi bintu bitazagonga abantu batandukanye n'inzego zitandukanye, akavuga ati nk'urugero hari abarimu bo muri privé bari barangije gusesa amasezerano, kubera ko bari bavuze ko batangira uyu munsi kuwa mbere kwigisha, amashuri arabahamagara basinyisha andi makontra. Kubera izo kontra bazisinye, nubwo batagiye kwigisha, kontra ishobora kuba itegeko uwo mukoresha kuba yamwishyura amafaranga. Ariko icyo gihe leta yagomba wa mukozi wayo yagomba kuza akavuga ngo rero ibigo byari bifite abarimu byahagaritse bikaba biri kubasinyisha, mubigiremo amakenga mwitonde, ndetse cyangwa se mu makontra mukora mwibuke kuba mwashyiramo clause wenda ivuga ngo nubwo asinye kontra ariko izatangira kubahirizwa ari uko yinjiye mu ishuri atangiye gukora umurimo wo kwigisha abanyeshuri. Kandi nanone mukamwashyiramo clause iri appropriate kuri pandemic, iri appropriate kuri crise turimo. Mwuma muti mu gihe twaba atangiye kwigisha hakagira guhagarara ko amashuri kubaho gushobora kurenza wenda iminsi 15 cyangwa se iminsi 30,
icyo gihe ahemberwa imibyizi yaragezejemo mu buryo bw'itegeko ry'itatu, ndetse kontri ikaba ihagaritswe kugeza igihe amashuri azatangarizwa ko yongeye gusubukurirwa. Ya clause ikabamo yihariye ku kijyanye n'igihe cyakuze, ndetse bakaba banakandikamo ngo iyi ngingo iri valable gusa mu gihe ku bijyanye na covid na pandemi, igihe covid na pandemi bizaba bitagihari izatakaza agaciro, ntabwo izongera kugenderwaho, kugira ngo wenda no mu kindi gihe atazahagarika akazi cyangwa haba izindi mpamvu bagahita bahagarika umushahara we. Byanga bikunda leta nise nitekereza abaturage, cyane yuko twabonye ko abaturage nibo bashaka kwitekereza, bumva ko leta nyine yabatekerereza. Ubwo twabaremeje gutekereza rero, ubuyobozi bushobora kutategeka ikigo gukora gutya, ariko bukaha cya kigo suggestion, bugasa n'ubukiburira, bugasa n'ubugiha ubwenge ati mwitonde kuko ntabwo tuzaho ibintu biri kwerekera, mugasa n'ababacira amarenga. Icyo gihe byari kuba bikozwe neza, mukanaburira ababyeyi. Reka kabwo turera ababyeyi, ibigo biri kubabwira ngo nimuhite mwishyura, mushobora kureba uburyo amafaranga mwamuyateguye, wenda ku munsi nyirizina wo kujya ku ishuri, ayo mafaranga mukaba muri buhite muyishyura mu buryo bitari buze gutuma nihagira icyemezo gifatwa bibagora. Iyo ibyo bintu bivuzwe n'ubuyobozi mu buryo bw'amarenga, bishobora gutuma umubyeyi avuga tiens, aya mafaranga reka nyamfate nyashyire kuri konti nitonze, ariko mbanze ndebaho ibyemezo byerekera bitewe n'imibare ko yari iri kuzamuka. Ariko namwe mu baturage nimujya mwicira mukabona imibare iri kuva ku ijana, bafunze intara n'uturere turi ku ijana bikagera muri 200, abapfa bakikuba, namwe nimukambere wanda bango biradutunguye. Oya, ariko nanone ikirero cyo bango noneho abantu ubashyize mu nzu, twamaze kubona yuko leta kugaburira abantu ni ibindi bibazo, ni ibyo kubagaburira bihari, ababidistribuwa twabonye ari ibindi bibazo. Inda niri hanze ahangaha rwose, abantu bafite inda n'akadomo. None kanibaza, kiretse nimba wenda leta izahamagara Mutabazi kamushinga ikigo gishinzwe kugaburira abantu leta igomba kugaburira, kuko ibyo bikuvuga ngo twajya muri lockdown leta ntigira bigaburira. Iki kintu ndakivuze ntago cyaba ari inyamibwa. Oya rwose, abantu barya uko basohotse, wari umuntu lockdown ishobora kwinjiramo afite 2,000 imbere n'inyuma. Uyu muntu rero leta igomba kugaragara imuha agafuka k'akawunga n'ak'umuceri n'ibishyimbo, mukazana byandi bitamara amakara nayo arahenda. Mu gihe abaturage batarabasaba na gaze, reka byibuza tuvuge ngo uwo muceri mwawe muhaye uhagije, akawunga mwakamuhaye gahagije, ibishyimbo biracya. Ariko se iyo umuyobozi agiye gukora komande y'ibiryo akabyishyura amafaranga bidashya, azi ko turi muri lockdown, mu by'ukuri nubwo ibi bishyimbo biba bitazaribwa n'abana be, uyu muntu agira ngo mwite umuyobozi nshingiye kuki? Nge Mutabazi ko ari igihe mvuga bakaba ngo Mutabazi ngo ni kigarasha, ngo Mutabazi abarwanyi, ngo Mutabazi bashaka kwangisha abaturage ubuyobozi. Nge Mutabazi ni gute se n'abankunda ubuyobozi nkabwangisha abaturage? Ibyo ni ukumva ibintu nabi. Umuyobozi mbere yo kugura ibyo bishyimbo wabanje mukabiteka, ku mugoroba mwabona bihiye neza mukabigurira abaturage. Muri kugurira amatoni n'amatoni, uri kugura ibiro 10 ni wewe ndushaka kutabanza kuverifiya. Abantu nibiga kuverifiya muri kiye cya corona, tuverifiye ibintu, tuverifiye n'ibindi. Ariko mu gihe nkiri kuvuga kuverifiya, bisa nibuka kantu nshaka gucishamo nk'agaciyemo. Muri turimo dusenga, cyangwa se abakozi b'Imana barimo basenga, nizera Imana yishuye yuko muri 2021 hazabamo ibihuha n'igihuha n'umwana w'igihuha. Mwitonde. Abantu barimo batangira batagapfukamunwa ngo Bibiliya irabibuza, abandi bakabihuza n'igitabo cy'intambara ikomeye cyo mu badive. Please, toro ry'abadive namwe nimwihakane biriya bintu, muvuge bati bari abantu bumvisha ibintu nabi. Naho muri kiriya gitabo cya Ellen White cy'intambara ikomeye mushobora gushiduka bagiciye mu Rwanda ko gikoreshwa. Kandi murabizi ko imyizerere yanyu nubwo ntayibamo, ariko murabizi ko kiriya gitabo bagisohoye mu bitabo mwemerewe gukoresha, mwahura n'ibibazo bikomeye. Rero nimba abantu bagiye hariya bakifashisha icyo gitabo, n'umuntu wakoze iyo nkuru ntabegere ngo babwire ngo basibemo
ifoto igaragazamo icyo gitabo cy'intambara ikomeye, ngiye Mutabazi nimujya mbagira inama mujye muzumva. Ubuse ndagira inama abadive kuko mbakunze uruhe rukundo rundi uretse gusa kuvuga ko twese dukorera umwami. Leta yari ihanganye hariya, ariko namwe mwararangaye. Ari naho mboneraho guha ubutumwa amadini yose aba mu Rwanda. None ukamvuge nka Apostle, mpaye ubutumwa amatorero yose, amadini n'imyizerere yose n'abasilamu mbashyizemo. Imyizerere yose, ubwo nshyizemo n'abateiste, abantu bavuga ati ngiye sinyasenga Imana yari yose, n'abandi bavuga ngo bemera Ryangombe ngo niyo bakomeyeho, n'abandi bavuga ati ngewe nizera filozofi zanjye, icyo twita humanism. Aba humanist, aba atheist, abadini ya gakondo, abasilamu, aba catholic, aba adeperi, umuriro wa Pentecote, aba Yehova, aba Adventiste, abagorozi, imyizerere yose, aba Zion Temple, aba Restoration, abanyamwuka n'abanyamagambo, abavuga ati turi mu mwuka n'abavuga ati turi mu ijambo, abo bose ndabaha ubutumwa noneho nk'intumwa, as an apostle. Mwirinde kandi mwitandukanye n'ubutumwa bukubita hasi ibintu by'inkingo za covid. Izo nkingo za covid ngo ni 336. Hari umuhanuzi nge nemera tumaze kuganira nta n'iminota 30 iciyemo, arambwira ati nge narabisengeye nubwo ntajya kuri kamera ngo mbivuge. Mbaza Imana izi nkingo hari aho bihurira na 336. Muzamushake mujye kumwibariza nge singi Imana yabyeretse, ariko nzi ko ari ibintu byinshi yagiye hanura bigasohora. Ati Imana yarambwiye ngo icyo si cyo, inkingo ntaho zihuriye n'umubare 336. Rero abantu baca mu buhanuzi bagashaka kubitera abantu mu gafuka ngo abatagera ibwami babeshywa byinshi, bakavuga ngo uriya rukingo rurimo umubare wa Antikristo. Nabonye ari n'umusilamu ujya ashushanya iriya mibare. Abakristo mugeze ku rwego mugendera ku bintu byashanyijwe n'umusilamu, mugezaho mukurikiza teori za eschatology z'umumizirima. Non, quand même, vous valez mieux que ça. Rero abantu bacunge sana, bagenze mu bukeye. Umuntu Imana izahabura butumwa, mbivuze nk'intumwa. Umuntu Imana izahabura butumwa bavuga ngo urukingo rwa covid ni 336. Ndamusaba ibintu bibiri cya bitatu. Icya mbere, azabanza duha ikimenyetso kimwe cyangwa bibiri cyangwa bitatu, kandi bya bindi byanyabyo. Urugero tubwira ati uhereye umunsi mu minsi 3 hari imodoka ya kwasteri iri birandura Cyorongi ikagera mu gishanga nta muntu numwe wapfuyemo. Urwo rugero ni rubaho mu minsi 3 ikibarandura ntagire mu muntu upfamo, tuzanamenya yuko urwo rukingo rwa covid ari 336. Ariko uraza gusa tugapfa kubitubwira, bamwe nawe uraduha kimenyetso ki? Uraduha kimenyetso ki ko Mose yamanuye manu mu butayu? Wowe uraduha kimenyetso ki? Faites attention. Nananze kubivuga ko nagiye mbona n'abakozi Imana bakomakome bagenda biha ibintu byo ngo nagiye kona ngo mbona nderetswe ngo mu rukerera ngo ndabwirwa ngo abantu birinde inkingo. Keba nayo mugenze gakeye. Icya kabiri nasaba umuhanuzi ko dufite abantu babiri. Hari umuntu uzavuze ngo ndabihanuye, hari n'umuntu uzavuga ngo ndahuza umurongo wa Bibiliya ngo nuriya ngo muri Ezekiel yanditse ngo nimuzapfuka umunwa ngo nuko rero. Please ntimushyire leta kuri yindi pressure kandi igenda izana inkingo biyivunnye biyigoye ikoze negotiation zitabaho nizibaho nizihagera nge ntarwo nzafata ngo kubera ngo ukuntu nizera ibintu. Reka mbaho ubutumwa kandi bukomeye mwabantu mwe muvuga ngo ntabyo muzafata. Reka mbababwire, umunsi washatse kwanga urukingo leta yarebye ikabona mugomba kurufata, uzabanze ushinga laboratoire ijyanye n'imyizerere yawe, cyangwa se laboratoire ikoramo abantu bo mu myizerere yawe. Nimba wenda muri umuriro wa Pentecote, nimba muri abayehova, nimba muri abadive cy'abagorozi, mushinga laboratoire y'abagorozi cyangwa y'abadeperi cyangwa y'aba umuriro wa Pentecote, mubangiye laboratoire tuyishyizeho kandi dufite aba scientist bagiye gukora urukingo rwacu ubwacu rutarimo 336. Kuko ibyo gusengera covid ngo igende byo ntabyo mwakoze, cyangwa se ntabwo Imana yabagiye inyuma ngo ivuge ngo ndayikuraho.
ntabwo ari uko ndwanyije ko Imana yabikora, ahubwo ndavuze ngo nimba Imana itashimye kubikura uko twasenze, twakoresha ubumenyi n'ubuhanga twize n'abadokiteri Imana yaduhaye, ibyo baduhaye, cyangwa se ni muduha abadokiteri bazajya kuverifiya urwo rukingo mwuka byaramwe, wasanga mufite n'uburyo mupima muri 666 mu buryo runaka. N'abavuga rero ngo abazungu ngo barashaka kwica abanyafurika, ariko Mutabazi narumiwe rwose. Hari abantu bajya babinyoreza ngo ibyo urabivuga hiki, abenshi ndabasubiza ngo c'est comme insulter mon intelligence. Umuzungu yabuze aho yicira abanyafurika wowe. Umuzungu arabafite impande zose, ntabwo rero yababuze ku buryo yabategera mu rukingo rwa covid. Ese ubu nimba rimwe yashakaga kuki iwabo hapfa abantu banaruta bapfa iwacu? Uvuga ngo ukeka ko umuzungu ashatse kwica iwanyu byamunanira? Ntabwo byamunanira. So rero mu by'ukuri nubwo ntakanye ko harimo utuntu n'utundi n'utudiplomasi n'udupolitike twishi mu bintu bya covid ntibyabura, ariko ntimukavanse amaide mudafitiye proof ngo muyajyane no muri media. Ndihanangiriza abo bantu babashe kubikora. Nimba leta itaragushyikiriye ngo ikunobe, ndakuburiye. Uretse no kukuburira, ndanakwihanangirije, kuko reba nk'abantu bakurikira Mutabazi, nshobora gukora inkuru ikarebwa n'abantu 20 mu munsi umwe wonyine. Reba ndamutse mvuze ngo ndababujije ntimuzafata inkingo, reba mvuze iryo jambo, leta byazayifata imbaraga zingana iki kugarura icyo kintu? Uko ngenda ndavuga ko Imana imbwiye, leta yo nishobora kuvuga ngo Imana irayibwiye. Urumva ko narangije deja no kubakubitira mu gafuka, Imana irabimbwiye, yansanze mu rukerera saa 9 z'ijoro n'iminota 5. We mugenzi ibintu buke, mugenzi ibintu buke, mugenzi ibintu buke, mugenzi ibintu buke. Ni kenshi umuntu akubwira ngo iravuze itavuze. Iyibe nibyo ngibyo bari ubuzima bwawe ku giti cyawe no mu rugo rwawe. Noneho rero kuvuga ngo iravuze itavuze ku buzima bw'igihugu, ku kintu cy'ikibazo n'icyorezo, pandemi. Nta nubwo ari epidemi, ni pandemi. Undi ukumva ngo njyewe ngo Imana yampishuriye yuko ibi bintu birimo ibintu bya G5 ngo nano technology. Wirirwa ku musozi wa Kanyarira byaragucanze, n'amashuri warayacikirije, ariko ikintu uzi gusesengura ni nano technology na 5G. Ariko mwuka byarama, utilisez votre cerveau un peu, use your brain a little bit. So numva rero nshaka gusoreza aho ngaho, ubuyobozi bwagomba gukora icyo kintu bukabwira abantu ngo iminsi 2 tubahaye, fata 10,000, uraca kuri iyi website cyangwa se uraca kuri nimero, urashikiramo iyi code, wibaruze nk'umuntu ushaka kujya mu ntara, bagahita bakoreye iyo application. Ari ukuntu babikora, ugakanda imibare muri telefone ya gatoroshi, nka kuriya twiyandikije tugiye kwinjira mu rusengero, kanda akanyenyeri 810 akanyenyeri 100 akanyenyeri, ukagenda ukurikiza amabwiriza, ukiyandikisha kuraza guteranira ku rusengero. Uwakoze biriya rero bashobora kumucaho bakamuha isoko, ubwo ndari mushakiye azamembe aya komisiyo, bakamuha isoko rero wangu. Noneho abantu bashaka kujya mu ntara twashyizeho lockdown bazajya baca kuri iyi mibare, bakurikiza amabwiriza, agaragaza agace ashaka kujyamo, agaragaze isaha yagenderaho, agaragaza. Noneho bashobora no gushyiraho n'uburyo akimara kugaragaza agace ajyamo ahita ahabwa nimero iratuma yishyura kuri mobile money tiki, niyo bayigira 5 pe. Bakamubwira ati ishyura 10 yo kwipimisha, wishyure na 5 wenda bya akujyana i Butare. Ariko wa muntu akaza kuza mwamuhaye isaha, yantuzi gahita imwohereza message ya notification y'isaha, uze kugera Nyabugogo saa 5:15, urahabona imodoka kujyana i Butare. Ujye kwagereza isaha, urasanga bapima bagupime, nimamara kugupima uze kugira gute. Nk'urugero abantu bajya mu mahanga murabizi, iyo tugiye kwipimisha fièvre jaune, iyo tugiye kuyipimisha, uragenda ukuzuza ku irembo. Wamara kuza ku irembo no kwishyura, bagahita baguha isaha uri buze kwipimishirizaho. Isaha baguhaye niyo ugererayo, bigatuma abantu badatonda umurongo ngo bamara umunsi. So numa rero icyo kintu cyarakozwe mu gupima fièvre jaune, nitujye twigira ku myanzuro yakozwe kandi yabaye myiza, yatanze umusaruro mwiza. Icyo nicyo twita creativity and innovation. Kubera ko muri crise iyo udafite creativity, imyanzuro yawe myinshi bipfuye. Rero abantu bakajya mu ntara,
leta ikagabanyikirwa kuvuga ngo izabagaburira abantu, ndetse rimwe na rimwe akanavuga ngo umuntu bugume muri Kigali bigaragara ko afite imiryango mu ntara. Ntago ari byiza. Bakavuga bati nimworohereze leta yanyu bakunda, nimba ufite umuryango ufata imodoka ugende. Hari umumotari bavuga ati ntago mfite ibyo 15 byo kwipimisha no kugenda. Icyo gihe leta ikabasabira abayobozi banyu muri koperative bati buri mumotari wese uri bukenere 15,000 bituma agera iwabo, muze kuyamuguriza. Nimara kuyamuguriza nagaruka azakora yishyura, nagaruka muzamuha icyumweru kugira ngo ahite yishyura. Ikindi n'ubundi k'ingendo twajyaga tuzigenda, PM akaba ari ofisi ya Minisitiri w'Intebe akaba yari yatangaje yuko batari buzamura amafaranga, ahubwo leta izongeraho amafaranga ku bw'ingendo abantu bakoze. Ni nkuko na leta ishobora kuvanga abantu bashaka kujya mu ntara aho kugira ngo tuzabashakira ibiryo, kuko umuntu 15,000 yabirya se mu minsi ngahe 5 yaba birangije, urugo rwaba rubirangije. So ariko ati reka tuzabashyire mu modoka no kubapima, tubapimira ubuntu. Icyo kintu leta yakireba mu buryo runaka, none tubageze aho bagomba kugera, dore ko mu ntara nta lockdown ihari, ariko nanone bagende bapimwe ko nanone hari igihe bagenda bakayijyanayo. So reka rero nse nusoreza aho ngavuga ngo ubutumwa naho abantu mu gihe bazaba badushyize muri lockdown ni ubuhe, abari muri Kigali ko nanjye ndahari. Ni bwa butumwa n'ubundi nabahaga cyagihe tukiri muri lockdown ya mbere, kandi n'ubundi twayigiyemo andi masomo. Mu gihe muzajya mubona dukoze lockdown, buri muntu wese azajya active, kuko ndabizi ko umutima ubarimo. Igisigaye no kuactive gusa, activate nukubyutsa umutima wo gufasha abaturanyi n'abavandimwe. Nimba ufite abavandimwe baryaga ari uko basohotse, wowe ukabuzi ko umushahara ukomeza gusohoka, tangira ujye umuhamagara umubwaza uti uwakoherereza akawunga, none na family ibyira bikora. Ari igihe uzahita ucara family ukatubwira mutugireyo. So ariko ntago ari ko nashatse gukora publicity ya family, ahubwo nashatse kuvuga ngo nimba tunabikora n'abandi babikora, ukaca muri agence ishobora kumushyira ibyo guhaha akeneye, kamugurira kawunga 25 kilo, kamugurira ibishyimbo 15, kamugurira ibintu byose bitandukanye bino do base. Wananyiswe kamwe uti kuko nzi kuri umumotari nkaba ndi mukuru wawe, ndakuremeye, ndagufashije kugira ngo ugume mu rugo. Uwo mutima abantu nibawugira. Abantu bafite za miliyari, uvuga uti ninkuraho miliyoni 100 zikagura kawunga kagaburira abamotari, zikagaburira abantu b'abafundi n'abayede, aho kugira ngo leta igirweho n'uyu mugogoro, naba mbaye un vrai patriote. Mu gihe cya lockdown na pandemi, abantu bagomba kureka kwitekerezaho ubwabo. N'aya matorero nyine akomeza agaburira abakristo, na leta nayo ikubitire hano ikore. Abari hanze muri diaspora, namwe mu shaka inzira mwacamo zishobora gutuma harabo mufasha bitenu, mbese buri wese ubifite ku mutima reka mbyite gutyo. Ntago abanyarwanda bose bafite ubushobozi bwo kwihahira no banateye imbere bashaka gufata uwo mwanzuro pe, ntago navuga ngo kuko si nitegeko, kuko ari itegeko twaritora naryemeza cyangwa ayo mabwiriza ikayemeza, ahubwo nubango nukukangurira kavuga uti ba bantu na ba bandi, wa mukozi w'Imana nziranye nawe, wa muntu na wa wundi, ngiye gufata aba 5, wenda ni haza abandi nzababwira ko namaze gufata abo ntashobora kurenza kubera ubushobozi nanjye mfite. Undi nawe avuga ati mfashe 2, undi avuga ati mfashe mukecuru na ntuza. So ibyo ngibyo kandi naba abandi bari mu gihugu nabo babigira ibyabo. Ubutumwa bwanjye rero no vuga ngo mu gihe lockdown ibaye, kuko nta yandi mahitamo, kuko twamaze kubona ko leta kugaburira abaturage bose mu buryo babona ibibakwiriye kandi bose bakagerwaho nta kurobanura ku butoni. Ubwo twamaze kubona ko bigoye, ubwo twamaze kubona ko biyigora cyangwa se bikanayinanira, inama reka twishakemo ibisubizo. Buri muntu wese njye ndakwibwira abantu gutya ngo mbere iyo bango nariye kandi mfite ibimpagije no kuri konti hameze neza, banza urebe urugo ruri hano n'urundi ruri hano, imbere n'inyuma, 4 face, urebe ibumoso, urebe iburyo, nurangiza urebe inyuma,
ku bantu bashobora guturana, uretse ko abantu benshi batura ahantu hari aturanye n'abantu wenda batatu gusa, kuko wenda imbere aba ari umuhanda cyangwa iki. Ariko urebe izo mpande, imbere, inyuma, ibumoso n'iburyo, nubona abahatuye batatetse, ubahamagare cyangwa se ubahere hejuru y'igipangu babwira uti icyo nicyo mbashije, cyangwa se umwandikire kuri message umubaze uti hari uko mumeze muturanyi, nabwo ngo ntabihari, umubwira uti ngiye kohereza momo. Dukomeza no kubahiriza amabwiriza, kwishyura dukoresheje uburyo bwo kwishyurana butandukanye bwa tekinoloji, agapfukamunwa, gusigamo intera, sanitizer, gukaraba neza, no kuguma mu rugo igihe ubona atari ngombwa kugenda. Donc umugambo make hajyeho ingamba, natwe dushyireho n'izindi, ahubwo aho kugira ngo tutazishyira mu bikorwa, ahubwo twe tuzikore, tunakore n'izo batadusabye. Nkunda kubigarukaho abantu bakuze, mwihishe abatoya babagaburire. Ushobora kuza kurunguruka ku muhanda kamera nka yambwa bise mutima muke mu rutiba. Ntawe nshatse gutuka nuko ari wo mugani twize kera, ubwo muri bakuru muranawuzi, ngo urabe wumva ari umutima muke wo mu rutiba, urabe wumva umutima muke wo mu rutiba. Ngo nabandi bari kuvuga ngo inkingo ngo nkwe, urabe wumva umutima muke wo mu rutiba. Rero bati byanditswe ng'impande tugereyeho. Shaka mbabwira, ntago amareta yagira ko yatesheje umutwe na pandemi ngo nawe yazaneho inkirigito z'imyizerere yawe ngo bakwihorere. Bagutera inkonji ntuzaze kuvuga ngo Mutabazi ngo wasanga akorana nawe. Ntabwo nkorana nawe nanjye, amagambo nyavuga nyabara, ariko ndakugira inama kandi tureba n'icyakubaka u Rwanda.